ntara y'Uburasirazuba aho hari bamwe mu babyeyi ndetse n'abana batuye mu turere twa Kayonza na Rwamagana bavuga ko basanga ababyeyi baradohotse mu kwita ku nshingano z'uburere bw'abana. Ni mu gihe umunyamabanga nshingwabikorwa w'intara y'Iburasirazuba asaba ababyeyi kurushaho kwegera abana. Inkuru irambuye reka tugezweho na Alphonse Niyomugabo. Mu gisobanuro nyacyo cy'umwana ni umuntu wese utarageza ku myaka 18 y'ubukure uri muri cyo kigero wese hatitawe ku gitsina akwiye kurindwa nk'inshingano ya buri wese kuko abategurwa kuzavamo umumaro ku hazaza h'igihugu ndetse n'isi muri rusange. Hakunze kumvikana ihohoterwa ribakorerwa ryiganjemo abaterwa inda ku myaka mito cyane, gukoreshwa imirimo ivunanye no kubuzwa uburenganzira bw'ibanze akwiye. Uragenda ugasanga wakererewe abarimu bakadukubita tukajya dusa nabi. Umuntu yarahageraga abarimu bakadukubita bakatugenesha ngo makere ngo ko tuba twakeye kandi hari urugendo runini cyane. Ibi kandi bikanakururira bamwe mu buzererezi kunywa ibiyobyabwenge no kwishora mu busambanyi nk'uko twanabibwiwe n'aba bana batewe inda ku myaka 16 yewe n'ababyaye. Byabaye nyene kubw'impanuka nasinze urakeka nyene kanawe nzi nabyaye Nushe 16 mbega nkafite impanga z'abana babiri. Hari rumwe mu rubyiruko rwavuze ko kwifuza no gushaka kubaho mu buzima bworoshye mu bukene bw'ababyeyi biri mu bituma bisanga mu ngeso mbi banihamiriza ko zinabagiraho ingaruka mbi nyinshi. Ndi usanga abana b'abakobwa benshi bafishura mu biyobyabwenge rimwe na rimwe bari kubura ubushobozi cyangwa kubura ubumenyi ku bintu bagiyemo. Noneho hakaba ari n'umwana w'umukobwa ufite no kutanyurwa nanone n'ubwo bushobozi bwo bafite. Noneho yarangiza akayitugite akajya kwishora mu busambanyi ajya kuryamana n'abana b'abahungu bafite amafaranga kugira ngo abashe wenda kuba yabona bya bindakeneye. Niba wenda ari inkweto nziza yabonanye mugenzi we wadafite akagenda akajya kuryamana nawe na wa muhungu kugira ngo abone bose ku buryo ushaka gusanga nk'abana twatangiriye rimwe kwiga bamwe na bamwe bafite abana bakuru ugasanga umwana twiganye turi mu kigero cy'imyaka imwe imyaka wenda 20-18. Niyo mpamvu nanjye navugaga ngo babanze batangirire mu rugo kuri wa mwana ukiri mutoya. Aba babyeyi twavuganye nabo babona ko muri iyi minsi urubyiruko rwugarijwe na byinshi birushora mu ngeso mbi gusa ngo nk'ababyeyi bagiye gushyiraho akabo mu kuganiriza abo bajyambere. Ugasanga hari ubuharike ubushoreke ugasanga ababyeyi bamwe na bamwe bataye abana bakabura gikurikirana. Mu by'ukuri ihohoterwa ry'abana riragenda rigaragara ariko natwe nk'ababyeyi cyane cyane nk'abamutima w'urugo ndahamye ntashidikanya ko tugiye kurushaho gukaza ingamba. Umukoro dufite nubwo tuvuga ngo ntabwo tworoheye ariko twumva ko tuzawushobora kuko abana ni abacu tubana nabo umunsi ku munsi. Ubwo natwe tuba twumva ko niduhagarara mu nshingano wa mutima w'urugo tukaba hafi y'abana tukabaha uburere bukwiye tukababwira ibikwiye gukorwa ndetse n'ibitakorwa kumva ko babana bacu basambanywa bazagabanuka. Rabateshutse ku nshingano zo kwita ku bana aho usanga umubyeyi atakimenya ngo ese umwana yatashye ryari, atakimenya ngo ese umwana yavuye mu rugo ryari. Hari n'abandi bateshutse ku nshingano zo guhana. Nk'ababyeyi murabizi kera iyo umwana ari mu ikosa waramucyahaga ukamubwira tubirimo ntabwo ari byiza ariko ubu ngubu basa nk'abacitse intege. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'intara y'Iburasirazuba yavuze ko mu ngamba nk'intara bafite ari ukongera ubukangurambaga. Ni ugufatanya twese. Ikintu mu byo dufatanye rero harimo ubukangurambaga, hari kwegera ababyeyi, hari kwegera urubyiruko ubwarwo kugira ngo tugire uko tubahugura bamenye uko bitwara, bamenye uko muri icyo kibazo babyitwaramo kugira ngo batakigwamo. Kwiyemeza inshingano bikwiye kongera gushyirwamo imbaraga ku basaga n'abari barabyirengagije. Ibiganiro bihabwa abakiri bato nabyo byaba ku babyeyi babo nabyo bikongerwa, abo bakiri bato nabo bagatekereza byagutse ku hazaza habo kuko ibyo bishoramo bibwira ko ari uguhunga ibibazo nyuma yabyo ingaruka nyinshi mbi zidatinda kwigaragaza ugasanga abanyabibazo bakomeza kwiyongera aho kugabanuka. Inzego bireba nazo ahakenewe ubufasha imbaraga bikahashyirwa dore ko byarushaho kugabanya ubuzererezi ku mihanda ndetse n'abishora mu busambanyi bakiri bato n'ahakigaragara ihohoterwa naryo rigahagarara ndetse n'umubare w'ubushomeri mu rubyiruko udasiba gutumbagira umunsi ku wundi ugashira.
Alphonse Niyomugabo mu ntara y'Iburasirazuba.